umwana w'umukobwa mutoya rwose ufite imyaka nk'umunani. Uyu mwana ni umwana mwiza cyane, ni umwana kandi ugira ikinyabupfura, ni umwana warezwe ugira urukundo. Uyu mwana rero aba afite agapaniye mu ntoki karimo indabo, aba ari kwitoza ukuntu ari buze kubatambuka mu bukwe bwa mama we, ndetse rwose agenda atera n'indabo nyine aho abageni bari bube bagiye kunyura. Tanti we rero araza maze agasanga uyu mwana rwose yataye umutwe, stress zamwishe ngo ntabwo ari kumenya uko ari gutambuka. Nahita abwira tante we ati, tante urabona ntaza kubyica, urabona ntaza kwica ubukwe bwa mama wanjye, kandi ndakeka nyine uyu munsi ni umunsi w'umwihariko kuri mama wanjye ndetse rwose na tonto Zaki. Mama wanjye rero ndakeka ari buze kuba ari mwiza cyane, ndifuza ko rero n'umunsi we wagenda neza cyane. Tante we rahita ahobera aka kana, ubu ubona rwose kavuga amagambo y'abantu bakuru, maze agahita akabwira ati, reka nkwigishe uko uri buze gutambuka, umuntu urabikora neza rwose. Uyu munsi nyine ibyo rwose ni umunsi w'umwihariko wa mama wawe, ni umunsi w'ibyishimo kandi yaragutegereje igihe kinini cyane. Uyu mutante atangira kwigisha aka kana uko kari buze gutambuka nyine muri ubu bukwe. Ku rundi ruhande rero, Zaki aba ari umusore ugiye gukora ubukwe na Magi. Magi nyine ni mama wa Muna. Zaki rero aba amaze kwambara ari kumwe n'abavandimwe be babiri, nibwo rwose baba bari bumuherekeze uyu munsi wose. Mukuru ari nawe na manager we mu muziki ahita amubwira ati, murumuna wanjye uyu munsi wari ugutegereje igihe kinini cyane, gusa birababaje ko ababyeyi bacu badahari. Ndakubwiza ukuri bari kwishimira ko ugiye gukora ubukwe na Magi. Uyu mukuru we kandi atangira kumubwira ati, gusa ndakwishimira ibihe byose, watubereye umuvandimwe mwiza ndetse utubereye inshuti, mbese uri byose kuri twebwe. Zaki ahita amubwira ati, mbabarira rwose bituma ngira ama emosiyo kubera yuko nshobora kuzana amarira maze ukaza gusanga ninjye mugeni mubi ku munsi wanjye nabyimbye amaso. Bose rero bahita baseka maze bagahita bamubwira bati, ngaho rero nta kibazo tuza. Gusa nyine mukuru ahita amubaza ati, none se tubwize ukuri ubundi uri kwiyumva gute kuri uyu munsi wawe w'ibyishimo ugiye kubana na Magi, umunsi rwose wabitegereje igihe kinini? Zaki ati, ntababeshye, ntabwo nabasha kubasobanurira ibyishimo mfite, ndumva byandenze, mbese ndumva ari ibintu bitangaje. Uyu rero mukuru wa Zaki ndetse ari nawe manager we mu muziki ahita abona telefone isonnye ahita yitaba ati, Marie umeze neza? Kubera icyo uri kumpamagara aya masaha, ntabwo ubizi ko turi bwize twitegura ubukwe bwa Zaki. Marie ati, ndabizi cyane rwose, gusa nyine urakoze kuba ufashe telefone yanjye ku nshuro ya nyuma, nateka nguhamagara ubundi maze ntunyitabe, nakohereje na mesaje ndende cyane ngusobanurira ibyo nari ngiye kukubwira, ariko icyumvikana cyo ni uko iyi mesaje ushobora kuba utarayisomye. Nawe rero manager wa Zaki ati, mbwira gira vuba, ihutishe rwose kuko ndihuta, nta mwanya mfite wo gukomeza kumva nyine amagambo ugiye kumbwira. Marie ati, ndakeka nyine uberewe muri kostime wambaye. Uyu musore yumva ibi bintu Marie amubwiye maze agatekereza ko hari ari kumureba, ahita ava hano nyine aba yari ari kumwe na Bazaki maze akigira ku ruhande ati, ubwo ni iki ko nambaye kostime? Marie ati, ndabizi neza, si umunsi se w'ubukwe bwa murumuna wawe, ndabizi rwose ubu mwashyushye, ariko nagira ngo nkubwire ko ubu bukwe ntabwo muri bujyemo, naje gusanga rwose mbarusha ubwenge nk'uko mwishe kariyeri yanjye, nanjye uyu munsi ndashaka rwose inzozi zanyu kuzicamo kabiri. Uyu musore yatangira kugira ubwoba maze akamubwira ati, mbwira noneho habaye iki, ugiye gukora iki? Marie ati, ndakeka mutarasomye kontra neza, nabateze umutego kandi ntimugeze muwuvumbura. Iriya kontra twasinyanye na Zaki yuko nyine ari twe tugomba kuzajya tumushakira ibitaramo cyangwa se amakonseri, ntabwo mugeze mubona yuko naramuka asibye konseri imwe cyangwa igitaramo kimwe bizaba birangiye atazongera kuririmba ukundi. Ikindi kandi
ntabwo rwose iyo ndirimbo mwigeze muyibona muri kontra yanyu ivuga yuko icyo gihe naramuka nyine agize konsera siba azaduha amafaranga menshi cyane sinanahamye ko mushobora kuyabona ubwo rero nahandi ho gusubira muri kontra genda usome neza urebe musigaranye kandi amasaha makeya iyo konsera ndi kuvugaho iri hafi gutangira bwira Zaki agire vuba ni mukuru mpaye makostime rwose y'ubukwe maze mwambare imyenda y'akazi muze mu kazi uyu musore tayenda gusara neza neza atekereza ukuntu muri umuntu nawe uyu wari umunsi we w'ibyishimo ndetse rwose wari umunsi ategereje igihe kinini nyamara agasanga ibi nabyo Marie ariko babwira nta hantu bari bubicikire kubera yuko baramutse basibye ikonseri ntabwo bazabona amafaranga bamwishyura ikindi kandi Zaki zari inzozi ze rwose kuzaba umuririmbyi ukomeye uyu mu manager rero wa Zaki ari nawe kandi mukuru we ahita asubira aho bari bari maze agahita amubwira ati ntakubeshye ibintu rwose bihinduye isura Marie arampamagaye maze ambwira yuko tugomba kujya muri konseri byihuse Zaki ati ntumbwire ibyo bintu ntumbwire ko umunsi wanjye w'ubukwe waba ugiye guhagarara ntabwo bishoboka ntabwo rwose ibi bintu byashoboka babura rero ikintu cyo gukora maze bagahita bihuta bajya kureba Magi rero we abari mu myiteguro ari kwambara ikanzu yireba yongera yireba bari kumumakia abari kumwe na mama we mama we ari kumubwira ati uyu munsi rwose ni umunsi wawe wimakiye uko byumva ibintu byose ushaka kubikore kubera ko nyine uyu munsi niwe utuyoboye turahari ku bwawe Magi nawe akabwira mama ati mama ntakubeshye ndishimye cyane ntabwo ushobora kubyumva kuba rwose ngiye gukora ubukwe na Zaki ni inzozi zanjye urabizi hashize igihe kinini mbitegereje ikindi kandi dukundanye igihe kinini nanone noneho ikirenze kuri ibyo umuntu umukobwa wanjye utarigeze amenya papa we akunda cyane Zaki ndatekereza ko rero umuntu rwose azabona Zaki mu papa we kuko umuntu rwose akeneye umupapa nyine mama we tamubwira ati cyane rwose nanjye ndishimye kuko mbona na Zaki kandi akunda umuna cyane rwose mwana wanjye ndakwifuriza ibyiza gusa Magi rero ahita atangira gushaka kurira kubera nyine emosiyo maze mama we tamubwira ati uramenye ikarume uragira ngo makiyaje zawe ziveho uyatuza rwose ntabwo ukwiriye kurira kuri uyu munsi wawe w'ibyishimo babakiri kuvuga ibingibi rero maze bagahita babona Zaki yinjiye yihuta cyane ahita abona yuko Magi yari ari kwambara imyenda y'ubukwe maze agahita yipfuka mu maso mama wa Magi ahita azana ikintu maze agahita afubika Magi ahita abwira Zaki atari ko se Zaki ntabwo uzi ko rwose atari byiza kuba wareba umukobwa mugiye gukora ubukwe yambaye ikanzu mbere y'uko umukora ubukwe ntabwo ari byiza rwose kumureba ari kwambara mama kandi wa Magi akomeza abwira Zaki ati ibi bintu bitera umwaku ibi bintu ntabwo ari byiza habe na gatoya Zaki ati ntabwo namurebye gusa nyine n'ubundi ibyago rwose byabarangije kuba wa mukuru rero wa Zaki ahita ababwira ati n'ubundi rwose ikibi cyarangije kuba no kumubona yambaye ikanzu ndatekereza ko ntacyo bivuze Magi rero ahita akira ubwoba maze agatangira kubareba ati icyo kibi rero muri kuvuga cyabaye ni igiki Zaki ahita atangira gusobanurira Magi uko byagenze ukuntu Marie ababwiye ko nibaramuka batagiye gukora konseri nta yindi bazongera gukora kandi bazishyura amafaranga menshi cyane batazabona nyamara iyi konseri ntabwo Marie aba yarigeze ayibabwira abanyina batunguye kubera ko abakeneye kubababaza ngo Zaki ndetse na mukuru we umunsi umwe nyine ngo baba baratumye Marie bamwirukana ku kazi rero ibyo bintu biragenda bikamubabaza maze yabona kandi kazi iyo kampani abakoramo
ari nawe kandi uba nyine wihagarariye yajya gusinyana amasezerano na Zaki niko nyine Marie agenda ashyiramo izo terero muri kontra zizabagonga byanze bikunze Magrero ukunda Zaki cyane ndetse rwose anamwubahira yuko ari umuhanzi kandi akeneye gutera imbere ahita amubwira ati none se mukunzi urumva byagenda bite nge ndikumva nta mahitamo nyine mariage yacu birashoboka ko twayigize inyuma ntacyo byaba bitwaye yego twari twiteguye wari umunsi mwiza kuri twebwe ariko nanone ndabizi ko izo ari inzozi zawe ndabizi ko wahoze urota nyine no kuzakora iyo konseri ndabizi ko iyo konseri ari ingenzi mu buzima bwawe ikindi kandi iyo kontra nayo rwose urumva kuri kutugonga ibyo bintu byose ntabwo twabishobora uramutse utagiye muri iyi konseri ugomba rero kujyamo kubera ko nyine ni inzozi zawe Zaki ahita abaza Magi ati none se Magi urumva ubitekerejeho ko rwose umunsi wacu w'ubukwe tugomba kureka Magi ati nta kibazo nge nawe turahari urukundo rurahari tuzategereza nta kibazo naho rero mama wa Magi aba ari kubwira Magi ati hoya ibyo bintu ntabwo bishoboka rwose ntabwo umugabo wawe yagenda ku munsi wawe w'ubukwe mugomba gukora ubukwe nicyo cyiza mbere Magi ati mama byihorere rwose Zaki ni umukunzi wanjye ndamukunda cyane nzi bimufitiye umumaro kandi rwose nzi niba ingenzi kuri we rero rwose ni ubukwe bwanjye byihorere ubwo niba nafashe icyemezo nzi yuko ari byo byiza kuri twebwe Zaki ahita ahobera Magi maze akamubwira turakoze kunyumva mukunzi mwiza gusa rwose nari ntegereje nyine umwanzuro wawe icyo wari guhitamo nicyo nagombaga gukora iyo uhitamo ko dukora ubukwe ibyo ngibyo nkabyihorera nicyo twari gukora niyo rero uhitamo yuko ubukwe tubwigize inyuma nabwo nicyo twari gukora umwanzuro wawe wari ingenzi kuri jyewe Magi ahita amubwira ati ndakwizeye maze ahita abwira mukuru we ari nawe manaja we ati mugushyize mu biganza umwiteho rwose kandi uzamugarure vuba maze tuzakora ubukwe nyine mu mpera z'uku kwezi uyu mukuru wa Zaki ahita amubwira ati yego ndabikwemereye rwose Zaki rero ndetse na mukuru we ari nawe nyine uba ari manaja we bahita bafata urugendo bajya aho iyi konseri ibiri buze kubera gusa nyine imodoka yabo itarahaguruka ikiri gukata aho ngaho hanze ariko imaze gusohoka igipangu Magi asohoka yiruka cyane atekereje ko nyine ahari atasezeye umukunzi we uko byagombaga Zaki rero uri kumurebera muri retroviseri ahita ahagarika imodoka maze agahita afungura imiryango nawe akava mu modoka agasubira inyuma yiruka n'amaguru araza bagahita bahurira hagati na Magi barahoberana birumvikana bose nyine baba bari kurira agahinda kaba ari kose gutandukana nyine kuri uyu munsi biba ari ibintu bigoye cyane Zaki rero abwira Magi ati ndagukunda cyane aho ndi bube hose aho ndi bube ndi hose umenye ko rwose ngutekereza Magi nawe ati nanjye ndagukunda cyane kandi ndagutegereje ngahihute rwose maze ugende ukore iyo konseri ubundi ugaruke tuzakora ubukwe nta yandi mahitamo nyine baba bafite uretse ayo gutandukana kubera ko amasaha bari kugenda kandi Zaki abagomba kugerera hano hantu ku gihe ahita asubira mu modoka rero umukuru we nyine niwe ugutwaye bahita bajya muri uyu mujyi baba bagomba gukoreramo konseri ntabwo rero biba byoroshye rwose Magi asubira mu nzu maze Marie we akajya kubwira nyine abantu baba bicaye babategereje ngo baze gukora ubukwe ahita ababwira ati nje rero kubabwira nyine inkuru idashimishije ubukwe ntabwo bukibaye uyu munsi gusa nyine buzaba murabizi neza yuko mu buzima ibintu byose umuntu yifuza sibyo nyine abona ubwo rero rwose mutwihanganire habaye nyine impinduka ku munota wa nyuma gusa tuzabamenyesha ikindi gihe ubukwe buzabera Magi we byumvikana amarira bari yose abari kwireba
areba nyine ukuntu yari yambaye ikanzu yaberewe abayumva kubyakira nyine bitoroshye gusa nanone abari umukobwa utuje wa mukobwa nyine wumva vuba kandi ufite umutima rwose wo kumva umukunzi we ashira umwanya rero maze agatangira gutuza agakuramo ya myenda akambara imyenda isanzwe maze bakajya gutegurura nyine aho baba bateguye baterura ibintu byose baba bagiye bategura ku rundi ruhande rero Zaki abari mu nzira bari kugenda nyine ni mukuru we ubutwaye imodoka maze Zaki agafata telefone agahamagara Magi aramubwira ati umeze ute mukunzi wanjye Magi ati meze neza nta kibazo Zaki ati rwose umbabarire kuri ibi bintu byabaye Magi ati hoya ntacyo kukubabarira gihari kubera ko ntabwo ari amakosa yawe Zaki rero abari kumubwira ati rwose turi mu nzira nyine turagiye muri konseri gusa tuzavugana nyine inshuro nyinshi zishoboka uzagume hafi ya telefone yawe Magi ati si ngombwa hafi ya telefone urabizi nyine iyi konseri ngomba no kuba ndi kuyikurikiranira kuri televiziyo ngomba kuba ndi kuyireba urumva se umunsi wawe wacika kuko uyu munsi ndabizi ko nyine uzaba ari ingenzi kuri wowe ntabwo rero rwose iyi konseri yancika bakomeza rero kugenda bavugana ari nako kandi Zaki ababwira Magi ko amukunda kandi amukunda cyane Magi nawe ati nanjye ndagukunda cyane kandi rwose nta cyadutandukanya ibikomeye byose twanyuramo uko byaba bimeze kose tuzabinyuramo kandi tuzabirenga Magi rero abwira Zaki aturabizi ko nyine nanjye ya butika yanjye maze igihe gitoya mfunguye birasaba rero ko nzayishyira ku mugaragaro reka mba ari byo nshyiraho umutima maze mbe mbyitaho ahari bizandangaza ne gutekereza nyine kutari hafi yanjye gusa nyine mu kushyira iyi butika yanjye ku mugaragaro kuyifungura ku mugaragaro ugomba kuzaba uhari byanze bikunze Zaki ati sinabura uko byagenda kose ngomba kuba mpari nka gushyigikira Magirira sezera Zaki maze akamwifuriza urugendo rwiza ndetse rwose n'umunsi mwiza ba Zaki rero bagera aho bagombarira konseri maze konseri ikaba Zaki nyine nk'ibisanzwe aracuranga maze abantu bose bakamukunda kandi bakamwishimira uyu musore aba ari umuhanga aba azi kuririmba anacuranga gitari abantu rero babishimye cyane kubona rwose uyu musore ahantu kandi akura abandi bafana bashyashya ndetse rwose bita bituma anamenyekana kurushaho gusa rero nyine ikintu gitangaje bajya gutaha nyine konseri irangiye maze Marie akababwira ko rwose atari cyo gihe cyo gutaha kubera yuko hari andi ma publicite menshi bagomba kubanza gukora mbere yo gutaha Zaki ahamagara Magi maze akamubwira ati burya no gutaha ntabwo bishoboka kubera yuko Marie yatubwiye ko hari izindi publicite tugomba gukorana Magi ati nari nzi yuko konseri nirangira bizaba birangiye nta kindi azongera kukubaza maze Zaki ati ntabwo Marie umuzi Marie ni umukobwa mubi cyane yafashe kontra yacu rwose ayongeramo ibindi bintu kandi ibi bintu ntabwo twigeze tubibona mbere ndakeka ko ahubwo ashobora kuba yaranabyongeyemo nyuma kubera yuko ntabwo twigeze tubisoma ibi bintu ntabwo twigeze tubyumvikanaho ariko rwose kontra yacu yarayihinduye burundu burundu kandi ikigaragara nyine bigaragara nk'aho ari njye nayisinyeho ubwo rero nta mahitamo yandi mfite gusa sinzi uko yabigenje kugira ngo rwose dusinye kontra kandi mu by'ukuri ibintu birimo atari byo twari twabonye mbere Magirira yitamubwira ati nta kundi nyine n'izo publicite zikore n'ubundi byose ni ibikwinjiriza Zaki ati yego
gusa nyine Mari ari kubikora nkaho ubona rwose we abifitemo ubugome, afite umutima mubi cyane, ari kubikora nko kumpima kugira ngo nekuza nyine ngo tubonane. Magi ati mwihorere rwose, ndagukunda kandi nzagutegereza ibihe byose ntugire ikibazo, banza usoze ibyo byakuzanye ubundi ubone kugaruka. Zakirero yishimira ukuntu Magi abamwumva, abamutega amatwi, maze ibintu byose bakabiganiraho bakajya inama. Ku rundi ruhande rero umuna we uba nyine yabonye ubukwe butabaye, abwira nyirakuru ubwo ni mama nyine wa Magi ati ndifuza yuko wanyigisha gucuranga piano, maze ku munsi w'ubukwe bwa mama nibuba nyine nibwo ngira kuba nkazaba ari njye umucurangira. Ndifuza ko noneho uzaba umunsi mwiza kurushaho kandi mama akazaba yishimye, ntabwo tutakazongera kubabara nk'uko uyu munsi yari ameze. Nyirakuru ahita amubwira ati ni igitekerezo cyiza cyane, maze Muna umwana uzi ubwenge cyane agahita abwira nyirakuru ati rero ndashaka ko nyine uzaba yinyigisha ariko mu ibanga rikomeye, ntabwo nshaka ko mama ndetse na Zaki hari uzabimenya ko ndi kuyiga, ndashaka kuzabatungura kuko bose nyine barabizi ko ntabyo nzi gucuranga piano. Nyirakuru ati yego ndagushyigikiye rwose, ahita ahobera uyu mwana rero maze akamwemerera nyine kumwigisha ku buryo ubukwe buzajya kongera kuba azi gucuranga neza cyane. Umunsi wo gukora publicite wa Zaki rero uragera, maze akajya kuyikora. Ageraho rero agomba kuyikorera, maze nyine agasanga bamuzaniye umukobwa baba bayikorana. Uyu mukobwa aba agikubita amaso Zaki maze agasara, asayirwa akamuhobera ati ndi umufana wawe, ndagukunda cyane, ntabwo wabyumva, ndumva rwose bindenze kuba ari wowe tugiye gukinana gukorana iyi publicite, ndagukunda cyane rwose. Zaki rero ahita amubwira aturakoze, nyine aba yumva ari umufana we, gusa uyu mukobwa aba ari umukobwa mwiza cyane. Bakora rero publicite nyine barashutinga, maze utuvideo tugatangira kujya hanze. Magi rero abona aka kavideo k'iyi publicite, maze Zaki yamuhamagara akamubwira ati umva publicite yanyu rwose yarahitinze cyane, uzi kano kavideo kamaze igihe gito kari ku mbuga nkoranyambaga ariko gafite views nyinshi cyane, abantu bose bari kuvuga ko nyine wowe n'uyu mukobwa mujyanye muri couple iberanye. Zaki ati sheri wanjye nizere ko rwose ubizi yuko ibi ngibi ari akazi, ari publicite, nizere ko amagambo abantu bavuga utayitaho. Magi ati hoya ntabwo mbyitaho nyine, njyewe ndabizi ko ari akazi, ikindi kandi urabona ko nyine bino bintu bigiye no gutuma izina ryawe rimenyekana kurushaho. Mari ashobora kuba yari yibwiye yuko ari kubuhima, ari kukugirira nabi, nyamara rwose ahubwo ibintu yakoze byabaye byiza kuri wowe, urabona ko umaze kwamamara cyane, ubu ngubu views ni nyinshi cyane ku mbuga nkoranyambaga zawe, abantu bose ni wowe bari kuvuga, utu video turi guhererekanywa ni wowe gusa wibereye mu matelefone y'abantu bose. Zaki atariko nyine n'ubundi Mari yabigezeho kuko yatumye ubukwe bwacu buhagarara, kandi rwose wari umunsi nyine wacu. Magi ati ibyo ntacyo bivuze kubera yuko n'ubundi ubukwe tuzabusubiramo, ubukwe rwose nta kibazo turahari twese, icyangombwa ni ukuba dukundana gusa. Baba bagiye kuvugana rero, maze abakobwa benshi bakaba buzuye kuri Zaki bamubwira nyine ngo abasinyire orotografe, abazana za mushwari, abazana amakarine, abazana nyine ibintu bitandukanye ngo abasinyireho. Magari ajya kumva urusaku rubaye rwinshi, Zaki nyine arabasinyira, maze yabona bikabije babaye benshi nyine, ubwo ntabwo aba yigeze akupfa telefone, ahita yinjira mu modoka yihuta, maze bagahita bafunga abantu nyine bakaguma inyuma. Biba ari ibintu bikomeye cyane. Mukuru we rahita amubwira ati cyakoze ndabona rwose ubuzima bw'ubusitari nabwo butoroshye, kwa kundi wari wibereye ubanza ari byo byari byiza, ubu se ibi bintu uzabivamo, ubu ngubu rwose ntabwo uzongera kwigira ahantu hose wajya gujya kubera ko abantu bose bamaze kukumenya, bazajya bahita bakuzuraho nyine. Zaki nawe ati nanjye ndabona ibi bintu rwose birenze ubwenge bwanjye, sinzi ko nzabishobora, gusa nyine kubigarura ntabwo bishoboka,
irya kontra rwose iri gukomeza kungonga cyane. Zakirira ahita yibuka yuko atigeza kupa telefone, maze akongera akayifata. Ahita abwira Magi ati, Magi, abantu nyine bari banyuzuyeho hafi kumbuza umwuka ngo mbasinyire orotografe, ndetse abandi abanyamakuru bari kumbaza ku by'uriya mukobwa twari turi kumwe mu kavideo. Zaki ahita abaza Magi ati, none se mukunzi, ntabwo bikubangamiye kuba abantu bose bari kuvuga kuri ya mukobwa ari mwiza kandi couple yacu ijyanye? Magi ati, hoya, kuvuga ko umuntu ari mwiza ntacyo bivuze, nyine n'ubundi ni mwiza nanjye ndabona ni mwiza. Zaki ati, none se urabizi ko kuri yewe ari wowe mukobwa mwiza kurenza abandi bose kuri iyi si? Ni wowe watwaye umutima wanjye, ni wowe ntekereza gusa kandi ni wowe nkunda mu maso yanjye, ni wowe mukobwa mwiza gusa mbona nta n'undi rwose ugukurikira ndabona. Magi rero ahita aseka maze akabaza Zaki ati, none se murataha ryari? Zaki ati, ubu nyine tugiye gufata urugendo gusa biradusaba amasaha 6 kugira ngo tube tukugezeho, ndifuza ko twaza gusangira aga kafe ubundi nyine tukanaganira, noneho nkanakubwira ukuntu ngukunda kurusha ibintu byose. Magi ati, ndagukumbuye cyane, singe rwose ndi bubone ugeze hano, ndumva ayo masaha ari menshi cyane. Baba bakivugana rero undi musore uba wari kumwe na ba Zaki ahita yinjira mu modoka ati, Zaki, ibintu rwose biri guhinduka umunota ku wundi kubera nyine iriya video yawe, abantu bose barashaka kugukoresha ibiganiro, ndakubwiza ukuri amateleviziyo yose n'amaradiyo baragushaka. Uyu musore ahita abwira Zaki televiziyo ibiri muri kino gihugu ikomeye rwose baba bari kumushaka mu minota 10 kugira ngo aze gukora ikiganiro. Uyu musore rero rwose ntabwo aya mahirwe abashaka kuyibuza. Zaki ahita abaza uyu musore ati, none se ubu biragenda bite ko twari tugiye gutaha? Biratuma nyine amasaha yo kugera mu rugo aza kwiyongera, maze tuze kuhagera twatinze cyane. Gusa nanone Zaki ahita abwira uyu musore ati, ariko nanone amahirwe aza rimwe gusa mu buzima, ikira kiganiro ndi bukorere kuri iriya televiziyo nacyo kiranzanira abafana benshi, ndetse rwose kiraza gutuma amenyekana kurushaho. Zaki ahita abwira uyu musore ati, ahubwo reka duhite tugenda. Abwira rero mukuru ati, ati, imodoka tugende, nta bintu byo kubitekerezaho. Zaki rero na bagenzi be bamara kugera mu kiganiro byumvikana nyine bo basigara bicaye, maze we akinjira muri studio. Abanyamakuru rero batangira kumubaza ibibazo byinshi cyane kubera ko ibinyamakuru biba byaragiye byandika ibintu bitandukanye, bimwe ndetse bikandika yuko yahagaritse ndetse akaba atakibanye n'umukunzi we, abandi nabo bati yiboneye undi mukobwa bazakora ubukwe, abandi nabo batunga rwose ni umuseribatere uri gushakisha. Ubwo rero batangira nyine kumubaza ibibazo kuri ibi byose biba byanditse mu binyamakuru, bakamubaza ku bukwe bwe. Zaki rero aravuga ati, ubukwe bwanjye buzaba twabuhagaritse nyine kubera yuko hari ibyari bitunguranye, ariko twabwirije inyuma gatoya bugomba kuba byanze bikunze. Batangira rero kumubaza kuri wa mukobwa bakoranye publicite, maze rwose video zigacishikana ko baba ariwe bari mu rukundo. Zaki ati, hoya rwose ntabwo turi mu rukundo, biriya byari akazi gusa. Nyamara abanyamakuru nyine kwa kundi binjirira umuntu bakomeza bamubwira bati, ariko turebye rwose ijisho mwarebanaga ntabwo byari ibintu bya hafi ahangaha, ndetse rwose uriya mukobwa yanaguhaye bizu ku itama, uriya mukobwa byaragaragaraga ko hagati yawe nawe harimo ikintu cya rukuruzi. Zaki ati, hoya, mfite umukunzi kandi nditegura gukora ubukwe, birumvikana rero ko rwose ntakundana n'undi muntu kandi mfite umufiance. Bakomeza rero kugenda bamubaza nyine ibibazo bitandukanye bamwinjiriye rwose, ubumva bamwinjiriye mu buzima cyane. Ku rundi ruhande rero Magi ahamagara mukuru wa Zaki ati, mugeze hehe ko rwose mutari kumbwira aho mugeze, kandi ibirori byo gufungura byo gushyira byo gufungura ku mugaragaro ubutike yanjye biri hafi. Mukuru rero ahita amubwira ati, twari turi nyine mu kiganiro ariko ni minota mike gusa arabasohotsemo, tugiye guhita dufata umuhanda tuza twihuta cyane.
Magi ati mumbabarire rwose muze kuba muhageze mukora uko mushoboye kose kubera yuko n'umuyobozi w'akarere kacu araza kuba hari niwuza kuza gufungura iki gikorwa kandi ambwiye ko rwose ari buze kuba hari mu masaha abiri ubu rero ngiye kuba niteguye maze tube tugiye ndetse na muna ubwo muradusangayo ariko rwose mushyiremo agatege naho rero mukuru wa Zaki ati humura rwose turahabaye uyu mukuru wa Zaki rero abahagaze nyine inyuma ya studio ariko iyi studio iba ari ibirahure ku buryo urimo imbere abareba inyuma n'uri inyuma barimo kureba imbere uyu musore rero bari kwereka Zaki amwereka nyine ku isaha ati twakirerewe ni nkaho ari kumubwira ati turasanga rwose ibirori bya Magi byatangiye ba abanyamakuru rero nabo barabibona ko uyu mukuru wa Zaki afite stress maze bakamubwira bati ihangane rwose araje ikiganiro turagishoje gusa nyine mbere yuko bagisoza bahita babwira Zaki bati gusa nyine tugufitiye surprise ni minota mike y'ubundi ugahita wigendera bahita rero batangira gukanda nyine ibintu bimeze nk'inzogera maze icyumba kigeta gifunguka bagahita babona hasohotsemo wa mukobwa nyine wari uri kumwe na Zaki muri publicité bati dore surprise ngiyi mwese nta waruzi yuko turi bubahuze ariko nyine twifuje kongera kubahuza uyu mukobwa ahita abwira Zaki ati nishimiye kongera kukubona Zaki ati rwose nanjye nuko aba abanyamakuru rero bahita bavuga bati reka nyine dufungure ikiganiro maze abantu batwandikire ndetse rwose banaduhamagare batubwire nyine ukuntu babona iyi couple Zaki ahita abwira abanyamakuru buhoro nyine ati rwose mwambabarira yego uyu mukino ariko buryoshye ariko nanone ndashaka kugenda bati hangane ni amasegonda atari burenga 5 gusa uyu mukobwa rero ahita afata ikiganza Zaki maze akamubwira ati ntabwo wabyumva ukuntu gukubita amaso bwa mbere ninabuze ijambo na rimwe navuga ndetse rwose umutima wari ugiye guhagarara ndi umukunzi wawe cyane ndagukunda cyane ndagufana nkikubona rero nahise numva rwose wagira ngo neza isi inyikaragiyeho neza Zaki ati hoya rwose nta kibazo uyu mukobwa yatumubwira ati nuko ndagushimiye cyane rwose kuba waranampaye n'umwanya wo kuvugana nawe naho rero aba banyamakuru nyine birumvikana baba batangiye gushyushya ibintu bati dore rwose bafatanye no mu kiganza aba bantu rwose ni couple iberanye cyane batangira rero kubwira abakunzi babo bati turashaka ko mutora amutore niba rwose iyi couple muyishyigikiye cyangwa se niba mutayishyigikiye Zaki atariko ntabwo turi couple bahita rero babaza uyu mukobwa bati none se ubundi murakundana uyu mukobwa ati hoya ariko rwose ngiye ndamukunda nanabyishimira ko twakundana bahita rero bakoma mu mashyi maze bagahita bashyira kuri ekara nyine aba bombi uyu mukobwa ndetse na Zaki hagati yabo harimo akabebe keza cyane bati dore muramutse nyine mukundanye umwana mwazabyara uko yabasa Zaki ati hoya ntabwo bishoboka njye mfite fiance mfite umukunzi mfite umuntu nihebeye niwe rero tugomba kuzakora ubukwe ni nawe nyine tugomba kuzabyarana Zaki abonera aba banyamakuru rwose batangiye kurengera maze agahita bakubwira ati munyihangane rwose byari ibyishimo kubana namwe kandi nishimiye no guhura n'uyu mukobwa nuko rwose byari bitunguranye iki kiganiro rero cyagenda kikabica bigacika noneho nyine birumvikana inkuru zisohoka mu binyamakuru zizakumuriro bamwe bati uyu mukobwa n'uyu musore basomaniye mu kiganiro abandi bati bari declare ko bakundana kubera ko basohoka nyine na ya mafoto uyu mukobwa afashe ikiganza Zaki kandi nanone nyine ibi bintu biba byari biri kubera kuri televiziyo abantu bose bari kubireba inkuru rero ziragenda zikaba nyinshi cyane gusa Magi we ntabwo iki kiganiro aba yabashije kugikurikira kubera ko nyine abari gutegura gufungura ku mugaragaro ya butike ye nta mwanya afite na muto yo gukurikira iki kiganiro
Zaki n'umuvandimwe we rero bahita bafata umuhanda maze rwose imodoka bakayitwara bana abagira ngo bahagerere ku gihe. Naho rero Magi na famiye ye nyine birumvikana baba bagiye kuri ya butike ye aba ari bufungure ku mugaragaro. Haba haje abantu benshi, abafite stress nyinshi, ibirenge rwose ubona bidafata hasi, abafite ahari ukoba nako navuga. Ajya ku ruhande rero maze agafata telefone agahamagara Zaki aramubaza ati sheri umugeze hehe, ubu ngiyewe nyine n'abandi bashyitsi turi kuri sale. Zaki ahita amubwira ati harabura rwose nk'iminota 15 gusa maze tukaba tukugezeho. Abakivuga ibi agahita abona ahantu bageze umuhanda urafunze, imodoka zirahagaze ku murongo nta n'imwe iri kugenda kubera ko nyine umuhanda baba bari kuwukora. Ahita rero avuga kuri telefone ati hoya ibi ntabwo bishoboka rwose, nizere ko ibi bitambaho. Ahita abaza mukuru ati none se turabona uko dukomeza tugende? Mukuru ati hoya ahantu rwose bari kuhakora, igishoboka cyonyine ni uko twasubira inyuma. Magi ahita abaza Zaki ati bigenze bite? Zaki ati umuhanda bari kubaka tubuza aho tunyura, ariko ntuhangayike ndaba nkugezeho byanze bikunze, ahubwo uramenye rwose utaza gukata uwo mugozi ntarahagera. Zaki ahita ava mu modoka maze agatangira kwiruka n'amaguru yiruka cyane, ariko ajya kubika ya telefone mu mufuka maze ikamucika igahita yikubita hasi. Magi yongera guhamagara telefoni igasona ariko ikabura uyifata kuko nyine iba yatakaye mu muhanda. Naho rwose Zaki yagiye yiruka n'amaguru nyine kugira ngo amugereho ku gihe. Aha rero ku ruhande Magi abahagaze ajya kubona akabona meya nyine w'aka karere kabo araje, ahita amubwira ati narije kukureba, ati tugomba kwihutisha nyine ibirori bikaba mbere y'igihe byari kubera ko nyine mfite izindi gahunda ngomba kujyamo zihutirwa, ibintu rwose byose byantunguye uyu munsi urihangana. Magi ati none se kubyigiza imbere ni nko kubyigiza mu gihe kingana iki? Naho rero uyu muyobozi w'akarere ati kano kanya, reka rwose tubikore kano kanya. Magirira ahita amubwira ati ni ukuri mwakoze kandi bayobozi ko rwose mwafashe umwanya wanyu w'igiciro maze mukaza hano kugira ngo mumfashe gufungura iyi butike yanjye ku mugaragaro. Naho rero uyu muyobozi ahita amubwira ati ibyo ni inshingano zanjye, urumva koko nakabaye ntahari kandi ari umujyi wacu uri gutera imbere, ngomba kuba mpari kandi nkanabyishimira kubera ko iterambere ry'umujyi wacu ni iterambere ryanjye, ni n'iterambere ry'abankomokaho. Magi rero ahita amubwira ati yego ubwo nyine nta kibazo, rero reka rwose nze dutangire. Gusa nyine Magi stress zihita zimwica noneho kurushaho kubera yuko aba atakiri kubasha kuvugana na Zaki, kandi ababona bagiye kujya gufungura mbere y'uko Zaki aza nta yandi mahitamo rero abafite, aragenda nyine agatambuka maze akegera uyu muyobozi w'aka karere nyine bakegera wa mugozi. Uyu muyobozi w'aka karere rero avuga ijambo maze na Magi akavuga ijambo akavuga ukuntu yishimiye kuba agiye gufungura iyi butike. Aha hantu rero haba nyine ari aho Magi azacururiza imyenda, nta kundi nyine akata wa mugozi. Nyamara Zaki aba atarahagera, ariko Zaki aba ari mu nzira ari kwiruka yiruka koko, icyo bita kwiruka ubona neza neza wagira ngo ari nko kuguruka. Zaki rero agera kuri iyi butike umutima wenda kumuvamo kubera ukuntu aba yirutse cyane, abakihagera agahita abona ko nyine ibirori byarangiye kuko asanga na wa mugozi nyine bawukase urambitse mu muryango. Ahita ahagarara nyine akiyumvira maze agahita yinjiramo imbere, akazi kaba katangiye birumvikana. Abakinjira agahita akubitana na Muna wa mwana nyine wa Magi. Uyu mwana ahita ahobera Zaki cyane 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 rwose ko aba anamukunda cyane, maze Zaki akamubwira ati umeze neza, ya magemu yose yarakunaniye kuyakina ubu noneho warayashoboye? Muna ati yego, ahubwo nawe nzajya nkwigisha. Haba harimo nyine na mama wa Magi nawe asuhuza Zaki. Ubundi uyu mama wa Magi agahita abwira Muna ati ngwino kwereke ibintu tujya kuba tuzinga. Ni nk'aho bagira ngo nyine Zaki ndetse na Magi babone uko baganira bitonze.
Zakira ahita yegera Magi maze akamufata ibiganza byombi ati mukunzi ndakwinginze umbabarire rwose nakoze ibishoboka byose ariko nananiwe kuhagerera ku gihe twasanze nyine bari kubaka umuhanda navuye mu modoka nza n'amaguru niyo mpamvu rwose nkugezeho natinze Magi ati humura rwose mukunzi ntabwo nakurakariye kuko nyine sinamakosa yawe umuyobozi yabyegeje imbere kuko yari afite izindi nshingano yagombaga kujyamo gusa rero nta kibazo icyangombwa nyine nuko byabaye kandi rwose humura Zaki ahita amubwira aturakoze cyane maze akamuhobera kandi akamwibutsa ko amukunda ni ijambo aba amubwira buri gihe Zaki rero ahita atangira kureba nyine muri iyi butike areba nyine ibintu birimo ukuntu bipanze maze agahita amubwira ati ni ukuri nkunda ukuntu ugira umuhate iyi butike yawe irarenze ndakubwiza ukuri imbaraga zose wayishyizemo ntabwo zapfuye ubusa Zaki ahita abwira Magi ati butike yawe irimo imyenda myiza cyane cyane rwose Magi ati ahubwo natangiye kubona amakomande ubu maze kubona komande enye zose ibintu bimeze neza maze Zaki ati nanjye unyongereho ndi umukiriya wa gatanu Magi rero muri Blague ati urabona se uzabona icyo wishyura kuri iyi myenda ihenze cyane naho Zaki ati yego nzakwishyura mu mabizu ahita atangira kumusamagura maze Magi ati yego rwose nabyemeye avance nayibonye ngomba ahubwo gutangira ukoherereza ibicuruzwa mwaguze ku rundi ruhande rero umuna we rwose kwiga piano ababigeze kure abamaze kubimenya rwose abaza rero abaza nyirakuru ariko umwigisha piano atariko ubona ntakwiriye rwose kugira umupapa mu buzima bwanjye nyirakuru ati yego rwose birakwiye ariko nanone umupapa ntabwo ari umuntu umuntu ajya kugura ku isoko umuntu ati njye nkunda cyane Zaki ndifuza ko yabana na mama kubera ko rwose icyo gihe nzaba mbonye papa wanjye papa wanjye ntabwo mba mwibuka papa wanjye wa nyawe njya ngerageza kumwibuka ariko ntibize neza rero rwose ndifuza umupapa mbamona nkeneye umupapa mu buzima bwanjye nyakuri rero ahita amuhobera maze akamubwira ati mwana wanjye humura rwose igihe nikigera ibintu byose bizagenda neza Zaki rero ahita abwira Magi ati ndashaka ko rwose tujya gusangira agakawa dore n'ubundi bwije funga twigendere barafunga rero bagahita bajya nyine ahantu bakunda gusohokera bakajya gusangira agakawa bamara kwicara maze rwose abakobwa bagatangira kuza nyine bisukiranya hejuru ya Zaki bamubwira bati dusinyire autographe umwe ati ndagukunda cyane undi nawe ati ndi umufana wawe ukomeye mbese baraba disturbinga ku buryo rwose bananirwa no kuganira kubera ukuntu aba bantu baba bakomeza bisukiranya nyine baza kuvugisha Zaki nyine ubu umaze kuba umustari ku rwego ruhambaye haza rero noneho abakobwa batatu maze bagasaba Zaki ko rwose bakwifotoranya Zaki arababwira ati hoya ntabwo ari wo mwanya ndi kuvugana na fiance wanjye ariko Magi agahita amubwira ati hoya nta kibazo abafana n'abafana nyine nimuzane ahubwo amatelefone mbafotore afata rero amatelefone yabo maze agatangira kubafotora bari kwifotoreza ku mugabo we nyine birumvikana noneho rero bijya guhuhuka hakaza undi mukobwa wa nyuma we rwose aza wagira ngo nigatumwa neza neza araza maze agahita abwira Zaki ati ndagukunda cyane ndi umufana wawe maze agahita abaza Magi ati ariko se buriya koko ubigenza ute ubikora ute kugira ngo ubashe kwihanganira bariya abantu bose baba bamukurikiranye bari abakobwa bose bamwiruka inyuma ahubwo se buriya noneho wabashije kwihanganira gute iriya video ye ndetse n'uriya mukobwa nyine bakoranye publicite noneho uzi bakora ikiganiro cyo kuri televiziyo byari bicika neza neza bari bameze nk'aho ari couple bafatanye mu biganza abantu bose noneho bahise bamenya ko rwose ari couple neza neza ikindi kandi uriya mukobwa ni mwiza cyane ni mwiza cyane afite ubwiza butangaje birumvikana nyine
Magi ubutari wamenye yuko uyu mukobwa no muri cya kiganiro cyo muri televiziyo yajemo yahise yijima maze areba Zaki ahita avuga ati nubwa mbere nyine nibwo nkibimenya ntabwo nari nigeze mbimenya uyu mukobwa amara kugenda maze Magi agahita arakara ahita afata isakoshi ye maze agahita ahaguruka Zaki rero aramukurikira maze Magi agahita amubwira ati ibi bintu noneho ndabona bitangiye kuba rwose too much nta bwisanzure nta mutuzo ikindi kandi kubera icyo uriya mukobwa yakomereye kugukurikirana ese byaba bimeze bite ibyawe nawe kubera iki kandi atari wowe wabinyibwiriye maze nkaba mbibwiwe n'abandi Zakiriya atangira kumusobanurira ukuntu rwose bamutunguye muri televiziyo atarazi yuko bari buhure ndetse rwose no kuba yaramufashe ikiganza ko nta kintu kiri hagati yabo abwira rero Magi ati ndagukunda cyane mukunzi wanjye wabizi ni wowe mukobwa umwe rukumbi nkunda kuri iyi si nta kintu rwose kiri hagati yanjye n'uriya mukobwa ibyo abantu bavuga byose wibyitaho Magi rero ahita amubwira aturabizi nanjye ndagukunda kandi ndakwizera cyane nizera ibyo uvuze kurusha ibyo abandi bose bavuga ariko nanone wagombaga kunyibwirira ikintu wari gukora ni ukumpamagara ukabimbwira nta kindi Zaki ati mbabarira rwose nakoze ikosa ko ntarahise mbikubwira ariko utuze rwose umenye ko nta kintu kiri hagati yanjye nawe bari mu nzira bataha rero Magi abwira Zaki ati nizere ko ejo tuzabonana nibura tukabona uko tuganira dore rwose ntabwo twigeze tuvugana Zaki ahita amubwira ati ejo rero mfite ikiganiro n'ubundi kuri televiziyo Magi atugo bishatse kuvuga ko tutazabonana Zaki ati tuzabonana ariko nyine byari ibintu ubona ko nawe atabifitiye gihamya Magi rero atangira n'ubundi kubabara rwose mu maso ye hatangira kwijima abatangiye kubona agenda abura uyu musore kandi amureba ababona nyine asigaye yibera mu ma interview ndetse rwose no mu makonseri kurusha uko bagirana umwanya wo kuganira Magrete amubwira ati none se ubundi yatariki twari twashyizeho mariage yacu byo urabitekerezaho iki Zaki ati mana nyagasani ntabwo nabyibukaga reba ko n'ubundi bahashyize konseri aho kuri iyo tariki Magi umukobwa rwose utuje ati okay ubwo nta kibazo reka ngende mbitekerezeho maze turebe ukuntu twayishyira nyine noneho inyuma cyane ubwo tuzabivuganaho gusa ntakubeshye ndabona rwose ibi bintu noneho bitangiye kugenda bimvanga ubwo ariko abari kubivuga amarira ashoboka ku maso yihanagura ashoboka yongera yihanagura ahita rero abwira Zaki ati urare neza nta kibazo ugira ijoro ryiza ubwo ejo uzambwira niba uzaboneka cyangwa utazaboneka byumvikana ko noneho nyine ntabwo abakizeye ko rwose kubonana bishoboka asohoka mu modoka maze Zaki yareba kuri telefone ye agahita abona ni ama video ye gusa na ba bakobwa bamwifotorezaho birirwa bari kujya bohererezanya umujinya uhita umwica maze agahita ahamagara manaja we nyine ari nawe mukuru we ati ibi bintu birandambiye ibi bintu sinabishobora abantu barirwa banyifotorezaho abanyamakuru baransanga ahantu hose ndi ntabwo rwose ubuzima bwanjye bwite ntibashije kububamo uribuka neza ko mfite fiance kandi tugomba gukora ubukwe tekereza ko noneho n'ahantu twari kuzakora ubukwe nyine aho twari twabwimuriye nanone kandi bahakize indi konseri ibi bintu sinabivamo mukuru we arahita amubwira ati hangane nyine gusa nanone izi zari inzozi zawe Zaki ati yego zari inzozi zanjye ariko mu nzozi zanjye rwose kuzikabya kwa mbere ni ukuba nabasha gukora ubukwe na Magi mukuru arahita amubwira ati ngahe ihangane reka nze rwose mpamagara abantu nshaka bamfasha maze rwose turebe yuko ubukwe bwawe ndetse na Magi bwaba byanze bikunze Zaki ati bikore kandi bishyiremo imbaraga naho ubundi rwose ndabona ibi bintu bitangiye kunyangiriza ubuzima munsi wakurikiye rero Zaki ajya mu kiganiro nyine nk'ibisanzwe kuri televiziyo baba bari kumubaza ibibazo n'ubusanzwe nyine baba basanzwe bamubaza ibibazo by'uyu mukobwa cyane
ajya gusubiza rero maze akabanza akavuga ati Magi mukunzi wanjye w'ibihe byose uranyumva nsere ko rwose uri kundeba aho uri hose ndashaka kukubwira ko ngukunda kurusha ibintu byose n'abantu bose ni wowe watsindiye umutima wanjye ni wowe kandi nifuza kuzaba mama w'abana banjye abagira ngo rero rwose anacecekeje nyine aba banyamakuru bekomeza kumwinjirira mu buzima bamubaza ibibazo bishobora kumusenyera couple ndetse we na Magi Magi rero rwose bawicaye ari kureba televiziyo aba atishimye birumvikana ariko amara kumva nyine aya magambo uyu musore bavuze imaze agatangira kumwenyura kuko nyine ahita abona yuko uyu musore ari proud yo kuvuga yuko amukunda ndetse no mu bantu no kuri televiziyo zikomeye Zakirero akomeza ikiganiro nyine bagakomeza kumubaza bya bibazo byabo ari nako nawe agenda abisubiza Zakirero soka mu kiganiro maze yagira hanze agasanga abafana be nyine nubundi baramutegereje batangira kumufotorezaho ndetse bagenda banafata nyine banamubwira ngo abasinyire ama autographe biba bitangaje rero ukuntu ajya kubona akabona wa mukobwa nanone arongeye amusanze aha hantu none wahita yijima amaze gato amubwira ati wowe kandi urongeye uraje uyu mukobwa ahita amubwira ati yego rwose ndi umufana wawe cyane aho uri rero hose ngomba kuba mpari uyu mukobwa ahita afata telefone ye maze akayihereza umuntu ati dufata ifoto birumvikana ntabwo Zaki nyine nk'umustari aba yakwanga ko bafatana ifoto kandi yazifatanye n'abandi byari kugaragara nabi bajya gufata ifoto rero maze uyu mukobwa agahita aryama mu gituza cya Zaki neza akamufata ku mutima nyine ikiganza cye akagishyira ku mutima wa Zaki ubona rwose bameze nk'aho ari couple ikundana kandi yishimye iyi foto rero none iragenda ikabica bigacika birumvikana noneho iyo kwisobanura biba rwose ari ibintu bigoye igera rero no kuri Magi maze Magi yayibona noneho kwihangana bikanga dore ko rwose aba yarihanganiye byinshi ariko noneho aba ari kubona bigenda bimunanira atangira gutekereza ko koko ahari wabona hari ikintu kiri hagati y'umukunzi we ndetse n'uyu mukobwa kuko ahantu bose umukunzi w'abari n'uyu mukobwa bahari ndetse rwose amafoto ntabure Kurundi ruhande rero umukuru wa Zaki ari nawe manager we ajya kureba Marie kugira ngo rwose arebe yuko bashobora guhindura ya kontra nyine kuko iriya kontra niyo yari guteza ibibazo kuri Zaki uyu musore agira kuri Marie maze akamubwira ati wahereye ryari kuba umukobwa utagira umutima kera tugikurana wari umuntu ufite umutima ikindi kandi wavugaga ko ikikuraje inshinga ari ukufasha abanyamuziki bakizamuka maze bagatera imbere none rwose mbona wagira ngo sibyo bikikuranga kubera yuko ahubwo usigaye ubaca intege icyo ushaka ni ukubakoresha gusa no kubaca intege Marie ati ibyo byose se uri kubivuga kubera murumuna wawe byose rwose umenye yuko ari wowe wabigizemo uruhare ni wowe watumye ibiri kubabaho byose bibabaho manager wa Zaki ati koko ni gute wifata ugatandukanya abantu bakundana maze ukababuza kwikorera ubukwe urumva uzabyungukiramo iki Marie ahita haguruka maze agahita afata uyu mukuru wa Zaki akamukomeza agahita atangira kumusoma birumvikana rero ko kera nyine aba bombi barakundanaga ariko baza gutandukana urebye rero niwo mujinya mwinshi cyane Marie yagize kuko ni nawe watumye areka gukorana nabo nyine kuko ntabwo yari gukomeza gukorana nabo kandi atagikundana n'uyu musore ntago byari gushoboka aya makosa rero yayageretse kuri uyu musore ko ari we rwose watumye aba ku kazi maze amurakarira ubwo ndetse n'abo bahuje amaraso bose uyu mukobwa rero yahise abwira Zaki ati iyo utaza kuva mu buzima bwanjye ntabwo ibi byose biba byarabaye kera ukiri mu buzima bwanjye natekerezaga neza ndetse nari mfite urukundo abantu bose nabifurizaga ibyiza nyamara maze kugenda nasanze rwose nta kintu kiza ngomba kwifuriza undi
kuko nanjye nta wakinyifurizaga. Uyu mukuru wa Zaki rero ahita amubwira ati none se ubwo urukundo rwanjye nawe nirwo rwatumye wangiriza abantu bose bigeze hariya? Mari ati cyane rwose urukundo rwawe rwari byose kuri njyewe, niyo rwose ntagira akazi ariko nibura wowe ngakomeza kukugira iruhande rwanjye. Uyu musore rero nawe amarangamutima ahita amufata maze agahobera cyane Mari bagasomana. Uyu musore ahita abwira Mari ati nditeguye, nditeguye rwose kugaruka mu buzima bwawe kandi ku mpande zombi, nditeguye kongera gukorana nawe, nditeguye kandi no kujya mu rukundo nawe noneho byanyabyo. Mari ati urabizi neza ko ibyo uri kuvuga wabitekerejeho? Uyu musore ati cyane cyane ko rwose nanjye ntabwo nigeze ndeka kugukunda, nuko wahindutse gusa ukagira umutima mubi maze nkabona ntakomeza gukundana nawe kandi narabonaga utakiri umwana mwiza nkuko wari umeze mbere. Mari ati nanjye rero nkwijeje ko rwose ngiye kuba wa wundi nyine wa kera maze nkita ku bahanzi bakizamuka nkabafasha gutera imbere, ndetse rwose n'ikindi kintu cyose ushaka uzambwire nzagikora. Uyu musore ahita amubwira ati ikintu cya mbere nshaka ni uko nyine ya nteruro washyize muri iriya kontra ya murumuna wanjye ugomba kuyikuramo, ikindi kandi ukamureka akikorera ubukwe nyine n'umukunzi we, kuko ndabizi ko buri gihe warebaga umunsi nyine bagomba kuzakora ubukwe ukaba ariho ubashyirira konseri cyangwa ibindi bintu byo gukora. Ndakwinginze rwose bareke bikundanire. Mari aseka ati cyane rwose nibashaka babukora uyu munsi cyangwa ejo ntabwo nzongera kubabangamira, sinzongera kubivangira mu rukundo, nta nubwo nzongera kumenya niba rwose bazakora ubukwe cyangwa batazabukora, ngiye kubareka babe ubuzima bwabo bwose. Uyu musore rero ahita yishima maze agahobera Mari akamubwira ati ubundi uburi mwiza cyane iyo utari gukora ubugome. Mari nawe ati nanjye mba ndi mubi iyo udahari, iyo uri mu buzima bwanjye ntabwo rwose nshobora kuba mubi habe na gatoya. Ku rundi ruhande rero Zaki ava muri cya kiganiro maze agahamagara Magi amurangira rero ahantu bari buhurire ati none ndashaka ko duhurira ahantu ku buryo nta muntu n'umwe rwose uri buze kuba hari. Ahita abwira kandi mukuru we ati genda unanzanire Muna nawe ndamushaka. Uyu mukuru we rero aragenda maze yagera kwa Magi agasanga hari abanyamakuru benshi cyane buzuye hanze nyine bategereje kubaza Magi iby'ubukwe bwabo, iby'ukuntu ngo umugabo yamwanze, iby'ukuntu kandi ngo yatangaje yuko ubukwe rwose bwahagaze butazigera bunaba. Magi rero arabacika maze akigendera, naho rero wa mukuru wa Zaki ajya kuzana Muna maze abanyamakuru bakamutangira arababwira ati mwaba mukoze amakosa cyane muramutse mubujije umwana kwigira muri anniversaire ya mugenzi we mutwaye muri anniversaire. Baramureka rero agatambuka ariko ntabwo baba bazi neza rwose ahantu agiye. Muna rero araza maze agahura na Zaki abamukunda cyane aragenda akamuhobera ati iwacu uhuzuye abanyamakuru baruzuye neza neza. Zaki ati ihangane rwose kuba nyine muri kugira umutekano mukeya kubera jyewe. Umukuru rero wa Zaki ahita ajyana Muna nyine maze Zaki agasigara avugana na Magi. Zaki ahita abwira Magi ati rwose mukunzi maze kubikubwira inshuro nyinshi ntabwo ari jyewe navuze yuko ubukwe bwacu bwahagaze, ni abanyamakuru nyine babyandika kugira ngo bashyushye inkuru, ikindi kandi uriya mukobwa aza nk'imvura ntabwo njya amenya ahantu aturutse, ntakubeshye rwose nta kintu kiri hagati yanjye nawe habe na gitoya, ni wowe nkunda kandi ni wowe nshaka mu buzima bwanjye bwose. Ibindi byose ni iby'abanyamakuru nyine bivugira kugira ngo inkuru zishyuhe, ni ibihimbano nta na kimwe gihari, urukundo rwanjye kwa nyarwo ni wowe, sinzi niba wabasha kunyizera. Magi ahita amubwira ati yego ndakwizeye cyane rwose nizera ibyo uvuze kurusha iby'abanyamakuru, iby'abanyamakuru nyine ni ibyabo, njye ni wowe nizera kandi ndagukunda cyane nanjye.
gusa nyine ntabwo bikuyeho rwose kuba nabonye ari amafoto uba wifotoranyije na bari abakobwa cyane cyane iriya none uriya mukobwa yarakuryamye mu gituza ntibikuyeho rwose ko byambabaje ariko nanone tuziranye imyaka myinshi yashize ndagukunda rero kandi ndanakwizera magrero ahita abaza ati ati none se ko ari wambwiye ko turi betwe turi twenyine kubera iki na mukuru wawe yaje Zaki ati ahubwo ngwino tugende maze nkwereke aho tujya nyine aho turi bube turi twenyine ntabwo rwose nigeze mbyibagirwa ahita afata rero magi ndetse na muna maze akababwira ati muze mwiruka bagenda biruka nyine bishimye haba ari ahantu bari kunyura muri saride hateyemo ibiti nyine ubona bitanga akayaga haba hari inzu rero aho ngaho yubakishije ibiti gusa ariko nyine ibiti byageranye ku buryo utabubasha kurebamo imbere iba ari inzu nyine ubona rwose iryoshye zakireraga imbere maze akagenda agahita afungura ya nzu amara gufungura maze abantu baba buzuye muri iyi nzu bagahita bakoma mu mashyi bati abageni baraje uyu munsi ni uwanyu ni umunsi w'ubukwe bwanyu maze magi atunguwe ati none se sheri tujye gukora ubukwe Zaki ati cyane rwose ni umunsi w'ubukwe bwacu uyu munsi nge nawe noneho tugiye gukora ubukwe Magi ahita yishima maze agatangira kurira amarira y'ibyishimo baba bateguye rero muri iyi nzu haba hateguye rwose wagira ngo ni sare y'ubukwe nyine nziza cyane uko ureba iyi nzu inyuma ntabwo wamenya ko imbere hameze uko Magi asanga hameze abantu rero baba bateguye ubukwe bahita bababwira bati ni muza ahubwo umukobwa nasanga bagenzi be bajye kumwambika naho umusore nawe nasanga abasore bagenzi be nawe bajye kumutunganya maze muze mukore ubukwe baragenda rero bakitunganya ntakubeshye rwose magi ibyishimo bafite ntabwo biba bisanzwe aba yishimye bidasubirwaho bamara kwitegura maze akireba akongera kandi nanone akabona ko rwose ari mwiza cyane kuri uyu munsi we bajya gutangira rero gusezerana maze pasiteri nyine uburi kubasezeranya yatangira kubaza umugabo ati wemeye ko rwose magi azakubera umugore mu bibi no mu byiza zaki ati ndabyemeye ariko mwe muretse gatoya abantu bose rero bagira ubwoba maze bakagira ngo ahari ubukwe agiye kubwica atahamagara muna ati muna banza uze hano maze nkubwire muna rero arabanza akaza maze zaki agahita amubwira ati muna rero ndagukunda cyane kandi rwose ngufata nk'umwana wanjye nahoze ndota kugira umuryango wanjye rero kano kanya ni wowe ndetse na mama wanjye ndashaka kukubaza wakwemera kumbera umwana ukazajya unyita papa ibihe byose wa mwana rero muna nawe yahoze arota kuzagira umuntu yita papa we ahita abwira zaki ati yego ndagukunda cyane tonto urabizi kandi rwose nanjye ndifuza kukwita papa uri papa wanjye kandi n'ubundi ndagukunda n'ukuntu wakomeje kuba hafi yanjye ndetse na mama ndagukunda cyane papa abantu bari hano bose rero emosiyo zibazabishe Zakira ahita aterura muna maze akamubwira ati nanjye ndagukunda cyane mukobwa wanjye ahita amufata akaboko kamwe rero maze agahita yongera agafata n'akaboko ka magi ati ongera utubwire harya warutubwiye ngo iki ugababwira nyine pasiteri ngo asubiremo amagambo yaravuze pasiteri atangira kumubwira ati wemeye yuko magi akubera umugore mu bibi no mu byiza atararangiza iyo nteruro Zaki ahita asakuza cyane ati ndabyemeye ko nzamukunda ubuziraherezo bahita rero babaha impeta maze bakazambikana bamara rero gusezerana bagahoberana maze Zaki akabwira Magi ati ndagukunda cyane Magi nawe ati nanjye ndagukunda bose rero uko ari batatu ndetse na muna bahita bafatana mu maboko maze bakajya kwifotoza inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje mwakoze kuyikurikira niba mukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zasha TV ntimukagende mudakoze subscribe like share na comment ni inkunga ikomeye kuri twebwe ndabakunda cyane rero nk'ibisanzwe